Mbanje kubasuhuza mwe muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye ndetse hirya no hino. Rero ni inkuru ziba ziri kugenda zivugwa mu binyamakuru, rero ziba zagiye zibera hirya no hino. Rero nta yindi nkuru irimo kuvugwa, rero n'uyu mukobwa bisa nkaho bagiriye nabi bakabasha kuba bamwica. Biri kuvuga yuko ko ashobora kuba yagiriwe nabi n'uwo bahoze bakundana, n'uwo bita Mucoma wasaga nkaho yamukoreraga. Uyu mukobwa bivuga yuko ko bamwitaga Uwase Diane, akaba yari yarakuye amaboko mu mifuka, akaba yari afite umuhigo wo kuzabona amafaranga menshi cyane. Bivugwa yuko rero yacuruzaga akabari hano rero mu murenge wa Gakorero, aho bivuga ko nyine yacuruzaga akabari, rero bikaza kubaho yuko ko yaje kugirirwa nabi n'uwo bakundanaga, akabifashwemo n'uwo bita Mucoma wajyaga umukorera. Ni nyuma y'aho rero hari umuturanyi wari uje kugura icupa, rero arebye abona umuvu w'amaraso uri gutemba, agira ubwoba. Niko kwita atabaza rero leta, rero bidatinze rero ubufasha bwahise buhagera, uyu mukobwa abashwa kuba yajyanwa kwa muganga. Ariko ntibivuze n'ubundi mu kumujyana, n'ubundi bamujyanye bisa nkaho yashizemo umwuka. Ni kenshi na kenshi rero usanga abantu rero bagira abandi ishyari rero se, cyangwa bitewe n'uko byagenze ukundi kuntu, bakabasha kuba bagushyira hasi, ubuzima bwawe bakabukwambura. Rero mwibutse niba utarakanda subscribe rero kuri iyi channel, rero ibuka kuba wayikanda, rero unibuke nuko wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Igihe twabanaga muri iki kiganiro rero aracyari Kwizera Jean Dodier.